ndagusuhuje wote za matwi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bani nawe tugeze umwanya mwiza w'ingenzi wo kongera kureba incamake y'ikigisho turangije muri kino cy'umweru umutwe w'ikigisho uravuga ngo kwizera imyuka y'abapfuye kwashyizwe ahagaragara dusenge turagushimye Mana yacu tugushimiye ko igihe cyose urubana natwe tubagushimira ubuntu ndetse n'urukundo dukunda ukatwereka ko tugomba kubaho mu gihe cyacu ndetse ukadusobanura byinshi birushaho bituma turushaho kugira ubusobanuro bijyanye n'ijambo ryawe bityo turushaho kwizera nibwo dusaba mu izina ryawe Yesu amen uko nari maze kubivuga ikigisho cyo muri kimwe cyavugaga ibijyanye no kwizera imyuka y'abapfuye kwashyizwe ahagaragara akaba ari kisho cya 10 mu gitabo cy'intambara ikomeye turi kwiga muri kino gihembwe isomo ryo kuzirikana muri kino cy'umweru riboneka mu rwambere rw'Abatesalonike cy'13:17 bavuga ngo kuko umwami bwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe bazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuye mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose Ikinyoma cya mbere Satani yatubwiye ni ntimuzapfa tangisha 3:4 kandi twarabyizeye abantu hafi ya bose bizeye kandi bakomeje kwizera ko dufite ubugingo budapfa cyangwa ko mu buryo runaka umugabane runaka wacu wo kumenya ntacyo utwarwa n'urupfu ibiramambo Bibiliya isobanura neza kandi gashimangira ko ubugingo bukora icyaha buzapfa muri Ezekiyeli 18:20 intambara yo mu isanzure ishingiye ku kibazo cy'ingenzi ninde uzizera Satani cyangwa Imana mu ncamake turi buze kurebera hamwe urupfu no kwizera imyuka y'abapfuye aho turi buze kubona utugingo dutandukanye aho turi busesengura ubugingo budapfa urupfu mu isezerano rya kera urupfu mu isezerano rishya ndetse tuze no kureba ku bijyanye n'ubupfumu mu minsi ya nyuma aho dusuzumira hamwe ibimenyetso n'ibitangaza ndetse n'intego y'ubupfumu urupfu no kwizera imyuka y'abapfuye ubugingo budapfa muri yo buce cya 7:9 haravuga ngo uko igicu cyeyuka kigahera niko numanuka agikuzimu atasubira kuzamuka ukundi muri rusange benshi bizera ko ikiremwa muntu gifite kamere ebyiri umubiri n'umwuka cyangwa ubugingo bakizera ko ibi bice byombi bishobora kubaho bitandukanye ariko birayigisha ko tugizwe n'imigabane itatu umwuka ubugingo n'umubiri ibyo tubasha kubisoma mu rwambere rw'Abatesalonike 5:23 Bibiliya kandi yigisha ko iyo iyi migabane yuzuzanya ari magirirane itangire 2:7 hari kwigisha ko Imana yaremye umubiri ikawushyiramo ubuzima ari wo mwuka maze akaba ikinyabuzima kizima cyangwa ikinyabuzima mu Ruheburayo ni nefesh ari byo bihwanye n'ubugingo bityo rero ubugingo bubaho iyo umubiri urimo mwuka ntabwo dufite ubugingo turi ubugingo iyo umwuka w'ubuzima utuvuyemo tureka kubaho nta mugabane w'imibereho yacu ufite kubaho nyuma y'urupfu umubiri urapfa umwuka
imbaraga zitanga ubugingo ugasubira kuwa utanze, naho ubugingo bukomoka ku bumwe bw'umubiri n'umwuka bukareka kubaho. Ayo magambo ubashe kuyasobanukirwa neza wajya muri mubwiriza cya 12 umurongo wa 27 cyangwa muri zake 18 umurongo wa 20 ndetse usomye muri Yobu icyo cya 7 umurongo wa 4 kugera ku 9. Ubugingo budapfa. Uko igicu cyeruka kigahera, niko n'umunuka agikuzimu atasubira kuzamuka ukundi. Yobu 7 umurongo wa 9. Kuva icyaha kwinjira mu isi yacu, Satani yakoresheje abantu bashaka kuvugana n'abapfuye no gukungukira mu bumenyi bwihariye bw'ubu cyangwa bw'ejo hazaza. Bene abo bantu banakoresha ubundi buryo nko gushikisha ubumaji cyangwa indagu kuri ubu bazwi nk'abizera imyuka y'abapfuye cyangwa se abapfumu. Bibiliya yigisha ko umuntu wese ukurikiza iyo migenzo abikizera ku Uwiteka, nkuko tubona mu Gutegekwa kabiri igice cya 10:10-12. Igihano cy'iki cyaha cyari urupfu. Abalewi 20:27. Kandi nibabwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera. Mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza? Mbese ibyo bazima byabazwa bapfuye? Nimusanga amategeko y'Imana n'ibiyahamya. Niba tavuga ibihwanye n'iryo jambo, nta museke uzabatambikira. Yesaya gice cya 8:19-20. Urupfu mu isezerano rya kera. Muri Zaburi 115:17 haravuga ngo abapfuye ntibashima Uwiteka cyangwa bamanuka bajya ahacecekerwa. Nubwo nta muntu uvugira mu muhango wo gushyingura ati umuvandimwe wacu agiye mu muriro utazima, imyemerere myinshi yigisha ko iyo umuntu apfuye abeza bazamuka mu ijuru kugira ngo babane na Yesu, naho ababi bagahanwa cyangwa bakazerera gusa. Ariko se Bibiliya yigisha iki kuri ibi? Ese dushobora guhimbaza Imana nyuma yo gupfa? Zaburi 115:17 arabisobanura. Ese abapfuye bamenya ibiba ku muryango wabo cyangwa inshuti zabo? Yobu 14:21 harabisobanura. Ese abapfuye bashobora kuvugana n'abazima? Umubwiriza 9:6 harabisobanura. Ese dushobora gukomeza gutekereza nyuma yo gupfa? Umubwiriza 9:5. Ese dushobora gukora ibikorwa ibyo ari byo byose nyuma y'urupfu? Umubwiriza 9:10. Isezerano rya kera ryigisha ko urupfu ari ibitotsi. Ibitotsi bazakangurwa gusa igihe Imana izaduhamagara kongera kubaho. Urwambere rw'abami 1:2 igice cya 2:10 ndetse n'icya 14:20 na Daniyeli 12:13. Urupfu mu isezerano rishya. Yohana 11:11. Inshuti yacu Lazaro arasinziriye ariko ngiye kumukangura. Isezerano rishya kimwe n'irya kera gisha ko urupfu ari ibitotsi Yesu wenyine ashobora kudukanguramo. Muri Yohana 11:14 na Yohana 5:20-29. Igihe Pawulo yandikiraga Abatesalonike yabwiye ibyerekeye abasinziriye, ni ukuvuga abamaze gupfa, abwira Abatesalonike ko abo bazazuka bakajyana na Yesu igihe azabagarutse. Urwambere rw'Abatesalonike 5:13-18. Iyo Pawulo aba yarizeraga ko abizera bahita bajya kwa Yesu iyo bapfuye, yari kubivuga atyo aho kubabwira biriya. Ubwo Pawulo yavugaga ko bapfuye, yavuze ko bazazurwa igihe Yesu azazira, ntabwo ari imbere, kuko biboneka mu Rwa kabiri rwa Korinto cya 15:22-24. Yatubwiye kandi ko tutazasinzira twese, abazima bazahindurwa mu kanya gato ariko abapfuye bazazuka bamaze guhindurwa. Urwambere rw'Abakorinto cya 15:5-2. Umuzuko ni urufunguzo rwo kubana na Yesu.
hatari ho kuzuka nta gakiza kaba kariho. Urugambiro rwa kuri 25 murongo wa 13:18 kumuzuko niho tuzakira umurage wacu, bityo rero tugomba gutegereza icyo gihe. Urugambiro rwa Petero cya mbere umurongo wa 3 kugera wa 5. Ubupfumu mu minsi ya nyuma. Ibimenyetso n'ibitangaza. Mariko 13:22. Kuko hazaduka biyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Mariko 13:22. Kwizera imyuka y'abapfuye ni idini iyobowe na Satani, kandi urufatiro rwayo ni kudapfa k'ubugingo. Abayoboke bayo bemeza ko bashobora kuvuganya n'abapfuye, bakavuga ko bahabwa nabo imbaraga ndengakamere. Nubwo ubu ngubu Imana icubye iyo myemerere, igihe kizagera ubwo izabemera gukora ibitangaza ndahinyuzwa bizatangaza ababireba. Mariko 13:22, ubwa kabiri bwa Tesalonike 2:9, ibyashuye 2:1, ndetse n'icya 13:13:14. Nyuma yo kubona umuntu wari urwaye ibyo gupfa agakira neza, cyangwa imodoka yendaga kutugonga igapfa burundu itatugezeho, cyangwa mama twakundaga wamaze gupfa atuvugishanya ubwuzu mu maso yacu, ese ntituzizera uzakora ibitangaza nk'ibi? Ese ntabwo tuzizera ibyo duhuye nabyo cyangwa ibyiyumvo byacu? Kurindwa mu buryo tuzi mu ijambo ry'Imana no kwiringira Yesu byuzuye nibyo bizadufasha kurwanya ibishuko biheruka by'umwanzi. Yesaya 8:20 ndetse na Efeso 5:13. Intego y'ubupfumo. Kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo bahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Byashyize 16:14. Umugambi wa Satani ni ugutsinda intambara yo kurwanya Imana, guhirika ingoma yayo no kwigarurira intebe yayo. Muri Yesaya 14:13 arabisobanura. Kugira ngo abigereho rero, akoresha ubucakura bwose kugira ngo atsinde buri wese ahereye ku bubasha bwa politiki butuyobora. Byashyize 16:12. Igikorwa gihebuje ibindi mu bushukanyi bukomeye ni uko Satani ubwe azihindura nka Kristo. Ayo magambo tuyabona mu gitabo cy'Intambara Ikomeye igice cya 39 kuri paje ya 333. Ariko muri ako kanya nibwo Yesu azarangiza ikibazo. Satani ni umwanzi waneshejwe. Yaneshejwe na Kristo, kandi aneshejwe nabikomeje ku maraso ya Yesu. Ikimenyetso cyihariye cy'abahanganye n'uburiganya bw'ubupfumu ni abitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Ibyashyize 14:12. Nabonye ko abera bakwiriye gusobanukirwa neza n'ukuri kw'iki gihe. Bagomba gushikamaho bagukuye mu byanditswe byera. Bagomba gusobanukirwa nuko abapfuye bamera, kuko n'imyuka y'abadayimoni izababonekera ivuga ko ari bo mu miryango yabo cyangwa inshuti zabo bakundaga. Izabahamiriza inyigisho zihabanye n'izi byanditswe byigisha. Abadayimoni bazakora uko bashoboye kose kugira ngo bikururireho abantu, kandi bazakora ibitangaza imbere yabo kugira ngo bashimangire ibyo bavuga. Ubwoko bw'Imana bugomba kwitegura guhangana nayo myuka bwifashishije ukuri kwa Bibiliya kuvuga ko abapfuye ntacyo bamenya, kandi ko ahabonekera batyo ari imyuka y'abadayimoni. Aya magambo yanditswe na N.G. White, inyandiko zibanze kuri paje 202. Nkuko tubibonye rero, Satani agenda yiyoberanya. Tubonye ko mu gihe cy'imperuka azihindura nka Kristo, azagaragara nk'umuntu umwiza, azagaragara nk'umuntu ukora ibitangaza, nyamara kandi azaba ari mu buryo bwo gukoresha imbaraga ze nk'uko yabigenje mu gihe cya mbere, agaragaza ko nta rupfu ruriho. Reka uyu mwanya rero
tuzirikane cyane yuko Imana yongeye kuduhishura ijambo ryayo kugira ngo turusheho kuyiringira mu byo dukora byose. Nibyo ngusaba nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amena.